Niho bahere bavuga ngo yabonye mfite isereri, ngo ndatwite. Jessica wamamaye nka Nyambo, aka kanya urugo ruramunaniye. Si ukumunanira gusa, ahubwo ananije uwo bita Richard uherutse kumujyana mu murenge bakora igikorwa bita gutera igikumwe. Uko bigaragara, aya makuru yagiye acacana hirya no hino kuri social media, aho bavuga yuko umukobwa bita Miss Nyambo atwite, ndetse n'uwo bita Richard aya makuru akaba yamugezeho. Kandi mwibutse yuko uyu Richard ntabwo aba mu Rwanda, ahubwo ni umudiaspora. Bivuzwe n'abantu benshi aho babonye Nyambo yapostinze amafoto, abantu bose batangira kwibaza ibibazo bati: "Ese ko tubona noneho Miss Nyambo yabyibushe inda, kuki tubona yabyibushe inda gusa, ngo za nyashi ntago zaje, ahubwo haje inda?" Iyumvire nawe aka kantu, niko babivuze, ndetse nawe wumve neza unatege amatwi. Nyambo atwite nabikunda. Nanjye nabyishimiye. Nabikunda. Amashimwe se. Nyambo, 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 mbabarira utwite. Nyambo, mbabarira utwite. Mboneka Nyambo kari kugenda mu muhanda kameze gutya. Ko nafata. Ifoto niyo yabiciye bigacika. Abantu benshi bakomeje kwibaza bati: "Ese ko uyu mugabo ari, cyangwa se uyu musore ntabwo araba umugabo we, yakomeje kwibasira iyi nda ya Nyambo, yamuteye inda, cyangwa sinzi ibyo ari kutwereka, ko twamenyeye ko baduha prank, ibi ni ibiki?" Akunda ngo wasanga iki? Reba ukuntu hafata. Mbabarira, iyo video uyimere Hakimu, mbabarira ayiterekemo. Reba sha, reba, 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 reba. Ubundi uwo niwe Nyambo. Uyu ni we Nyambo. Ariko ubundi nanjye ndi umujene. Ikindi kirimo guhita gitera abantu urujijo, Nyambo ni umukobwa ukunzwe cyane, ni umukobwa ukunzwe cyane, uzwi cyane, buri umwe wese, umusore wese aba avuga ati: "Uwampa umugore nka Nyambo, icyampa amahirwe nkakundana na Nyambo", ntawe utabyifuza. Bro, ntakundana na Nyambo. Icyo gihe kuri aya mafoto aho Nyambo yari yaserukanye n'umukunzi we, umukunzi we nibwo yamubonanye isereri, aravuga ati: "Ariko Nyambo uratwite?" Rero ubu ngubu urujijo ruhari, ese iyi nda ni iya Titi Brown umwe tuzi wakundanyeho na Nyambo, cyangwa ni iy'uyu mukunzi we mushasha? Niho bahere bavuga ngo yabonye mfite isereri, ngo ndatwite. Tuze guhurira mu kiganiro gikurikira naho ubutaha, kandi mukomeze mugubwe neza.